Iteka mora nibaza icyo mwazize kandi nkanibaza icyo nabariya wungutse yewewe kikanyobera. Ndibuka aho twari dufungiye muri gereza ya Gitarama n'udusho tuba hasi mu kuzimu, yego nitwo twabayemo. Ariko ngo agasho kamwe kajyagamo umwe, ariko twabagamo turi nk'icumi, urumva nta wari umwe yaryamaga ariko amaguru yashyize hejuru undi ka none nta n'ikindi ntacyo twasasaga yari ku isima. Ikindi nuko twamaze amezi atandatu ari ubugari n'ibishyimbo bidanyine ibishyimbo bikaranze bitanu nibyo twaryaga. None n'ikindi cyanatuguraga gisekeje nuko baranabuguhaga akagwa hari amasahani bari baraduha, ariko imwe ugasanga nk'indi bayavuyeho yarasataguritse, ariko ugafata andi bugari igihe bafata nk'icya kabiri cy'ubugari ukagihomesha isahani yose. None kugira ngo akaba ari nk'abwo usaze n'ugasukamo adore bamuha ikibazo twarabanye muri iyi nzu hano, kuko ndibuka yigeze no kumbwira andumaze gutarangura aterera ati nta nyamasheke kandi ndanaharenga iwacu ni mwiricyazo ati nta tike mfite kuko nari mfite amafaranga kigenda uva namuhaye amafaranga ntekereza ko ari bitanu, nubwo ntabyibuka neza ko nshobora kuba namuhaye bitanu. Twongeye kubaha ikaze abakurikiye 3D TV hose aho tubasuhuza bamuherereye hose bari mu majyepfo bari mu majyaruguru iburasirazuba iburengerazuba mu ntara yacu ya gatandatu diaspora, turabasuhuje kandi dukomeza kubihanganisha muri ibi bihe turimo byo kwibuka abacu baje jenoside yakorewe abatutsi mu 1994. Uyu munsi dusuye Munyanshoza kugira ngo tuganire nawe mu rugo iwe, tuganirize ku mateka yo turimo kugenda twumva, cyane ko hari abarimo kugenda bayagoreka mu buryo budasanzwe, tumenye byinshi bitandukanye kugira ngo ubutaha tuzajye tubasha no gukosora abarimo kugenda bayagoreka. Ngira ngo abatamuzi cyane abenshi bamumenye kuri Mibirizi, ariyo mpamvu kugira ngo tubanze twinjire nawe neza tumusaba turirimbire gatanu ubwo yaba igitero kimwe kuri Mibirizi. Iteka mpora nibaza icyo mwazize kandi nkanibaza icyo nabariya wungutse yewewe kikanyobera. Genda Mibirizi ukuntu wari nziza, warutuwe na beza, warutatswe n'ibyiza, none ubu wasigaranye imfubyi n'amatongo. Murakoze cyane. Ni Munyanshoza turimo kuganira, ngira ngo abenshi baba bamaze kumenya ko ari Munyanshoza Dieudonne tugiye kuganira nawe. Dufashe uyu munsi kandi turamushimira ku mwanya we yatugeneye kugira ngo tuganire nawe. Wakoze cyane. Murakoze namwe. Nanjye nishimiye kwifatanya namwe muri aka kanya. Turimo kwibuka ariko tuvuga ko tutagomba guheranwa n'agahinda, ariyo mpamvu ngira ngo abenshi barimo kugenda babibona ko tugiye tunamwenyura ku maso yacu, tunameze neza, amateka yacu twabayemo tutagomba kwibagirwa, ariko none ntabwo tugomba guheranwa nayo. Nibyo rwose. Cyane cyane muri iki gihe, cyane ko n'uyu mwaka ni insanganyamatsiko yo kuvuga ngo twibuke twiyubaka. Yego. Kandi ngira ngo no muri imyaka 27 ishize hari icyizere, hari ibyiringiro dufite cy'uko turi kujya dutera intambwe mu rwego nyine rwo kwibuka no kwiyubaka. Yego. Tuboneye abantu bose kuza gukomera kandi bagakomera bibuka baniyubaka. Munyanshoza, turaza kuza gutangira mu myaka yawe y'ubuto bwawe, ntabwo turi bujye mu mateka yose kuko ni menshi kandi aranakomeye, ariko tubaza kugenda tuyanyuremo gato kuza kugeza igihe waje kuboneka muri bamwe baza gufata iya mbere mu rugamba rwo kubohoza igihugu cyacu, ndetse na nyuma yaho gatoya tuze kugana kuri Mibirizi gato ahari nk'igicumbi cy'amateka yawe gikomeye, tuze nugaruka kuri Munyanshoza tubona kuri ubu ngubu umeze neza cyane, uryoshye, buri wese yishimiye kuganira nawe kandi ukabona ubuzima buragenda neza. Yego. Reka dutangire Munyanshoza ajya nawe gufata iya mbere mu kuyoboka abandi bose kugira ngo batangize urugamba rwo kubohora igihugu. Byatangiye bite Munyanshoza? Murakoze cyane. Njyewe navukiye ahitwa ni mu murenge wa Nyakarenzo muri paruwasi ya Mibirizi, akarere ka Rusizi, muri 75. Niho nakuriye, mpigira amashuri abanza, ayisumbuye nayigiye Kibogora babita muri Sefati, ariko nize iby'ubwubatsi n'imyuga, nize imyaka ine.
nyuma rero naje gutangira gukora imirimo y'ubwubatsi n'inarize ariko navuga ko ngirango nk'umwezi nk'uko mubizi hagiye habaho ibintu bijyanye n'itotezwa ari mu bintu byinshi bitandukanye ariko njye baho nahera natotejwe cyane nuko nafunzwe mu byitso ariko mfungwa nkiri muto cyane ndibuka aho twari dufungiye muri gereza ya Gitarama yari Gitarama ubunini Muhanga ninjye muto wari urimo kuko nari ndi kumwe n'abantu benshi bitwa Bashyirakera Michel ari umucuruzi ukomeye bitwa Bagisagara Jean Bosco umuntu njya mbona tujya duhura ni witwa Sebarinda Antoine yizeze kuba perezida w'njyanama muri Muhanga n'ubu njya mubona tujya duhura twe turi kumwe n'abantu benshi bari bakomeye ariko ninjye wari mutoya ari njye muto wari urimo muhe mwaka ubwo nibwo byibuka muri twafashwe muri 1990 ndafunga ibyitso none no kuba nibura utari nafungiye ni wanyu ugafungirwa mu yindi ntara byo nibirebere ko twabeho muri cyambere nuko twafungiye muri cave aho abandi bagororwa badafungirwa ngo higeze gufungirwa Gitera kandi twasanze azi duhasanga ibintu by'ibiheri bitagangurirwa n'udusho tuba hasi mu kuzimu nitwe twabayemo ariko ngo agashuka kamwe kajyagamo umwe ariko twabagamo turi nk'icumi urumva ntawe umwe yari yamaga ariko amaguru yashyize hejuru undi ka none nta n'ikindi ntacyo twasasaga yari ku isima ugafata agashati kawe wari wambuka kazinga nyine ukajya twakingaga cyane ku matako burya niho haba ku itako cyane niho twakingaga ako kene umwenda ikindi nuko twamaze amezi atandatu ari ubugari n'ibishyimbo bidanyine ibishyimbo bikaranze bitanu nibyo twaryaga none n'ikindi cyanateguraga gisekeje nuko bananabuguhaga akagwa hari amasahani bari baraduha ariko imwe ugasanga nk'indi bayavuyeho yarasataguritse ariko ugafata andi bwari igihe bafata nk'icya kabiri cy'ubugari ukagihomesha isahani yose none kugira ngo akaba ari nka gusaza n'ugasukamo ubwo ni byinshi ni amateka maremare ni byinshi mbo hari kubera ko amazi yava hejuru adutemberagaho hari abantu benshi barwaye na za macinya naho haguye abantu benshi cyane urumva nabwo kuba nara mu ntera harokokeye nabwo ntashimira Imana yego ubwo navuga ko ni kimwe mu bintu byanteye gushaka kujya nanjye ku munkotanyi yego kuko nkimara kuvamo urumva none abantu bafunguye mu byitso babaga ba ahantu hirya none barabishyizemo bavuga bati aragarutse cyane cyane ko murabizi ko urubyiruko rwinshi niwe rwagiye mu kuba interahamwe niwe rwagiye mu mabariyeri ndetse nta no kuvuga ngo turaziranye abo mwakinaga umupira wasangaga barahindutse hari ikintu kimwe nibwo ngira ngo benshi barabizi hari igihe cyabaye bafata urubyiruko rujya mu mahugurwa kose baragenda baje kugaruka kubona buri muntu wese yarahindutse atakiri wa wundi amaso yaratukuye umuntu wese ntibari baragiye kwiga ubugwa mese simbizi barabaye nk'ibikoko ntabyo kuvuga ngo muraziranye ntabyo kuvuga ngo mwarakinnye icyo gihe rero ibyo nibyo byatumye rero njya mu gisirikare nyiramvuga nanjye ngeraho nanjye naharanira ya mahoro nge nabuze nanjye rero ko nge nayata ariko no kuhara n'ayabandi n'igihugu muri rusange wenda n'icyo cyatumye nuko nagiye ninje mu gisirikare yego aha winjiriye hagana he yewe nakore amafunzo ahita muri Butaro yego ndibukana twahitaga ngo kwa Nyagakecuru twahitaga kwa Nyagakecuru ahantu hari igishanga gitebera niyo twakoreye amafunzo abantu benshi cyane bakunda kugenda banabigarukaho kandi naho kuri twese turabizi cyatumye inkotanyi zibasha gutsinda urugamba n'iryo shyaka bari bafite ndetse n'ubwo bumuntu bwari bubarimo wo kugira ngo babashe kubona uburyo barokora abanyarwanda muri rusange bari barimo kugenda bicwa banatotezwa nta gihe wowe urimo kujya ku rugamba wigeze ugira ubwoba ukumva ushatse gutezuka ku ntego burya iyo ugeze ku iyo ukinjiramo hari uburyo baha imyitozo murabizi hari ibyo bita amakosi
mu byukuri buryo hari hari ibitekerezo ufite hari kuba yenda unanirwa vuba nta sport wigeze ukora hari kuba ibyo byose kubyiga niho navuga ko niho guhinduka undi mushya kongera kuva muri wa wundi wari mu gahinduka undi muntu kuryo uzikwiruka uzikuba wa waterura ibintu uzikuba wa wamenya none kwihanganira ibintu ibyo navyo byo ni kosera ryo umuntu abyiga kwanzukamye kwa kwimenyerera birashoboka ko umuntu yari ubwa mbere banza kuva ngo se nazi iki wabivamo nanyura he ugatangira bimaze kumva bise muri wowe watangiye gucika intege ariko ngira ngo bimara igihe gitiyo bimaze nk'igihe cy'ukwezi utangira no kumenyera kandi bimaze kubyakira umva koko ahubwo ari ibintu byaguhinduraga kuba umuntu uko ukamiritse umuntu uhumutse umuntu washobora kwitabira yaba ari urugamba yaba ari ibindi byose bijyanye no ku bijyanye n'icyifuzwa yego nicyo navuga ariko nyuma nta kibazo kirekaye na mu bihe bya mbere ariko sinanye ngenyine navuse bibabaho abajya ku ikose banza kubera ibintu biba bigiye guhinduka muri wowe byanze bikunze umuntu wese ntabwo abura guca muri iyo myitozo kugira ngo ubanze unajye ku murongo umwe n'uw'abandi imyitozo uyiciyemo umaje none no kugera igihe umaje kumva kuko ukamiritse urugamba rwo kubohora igihugu ruratangiye no kubohora abanyarwanda bose muri rusange barimo kugenda barenganywa urinjiye mu gihugu urebye ukuntu igihugu kimeze hari uburyo umuntu kamere muntu ishobora kuzamukana ukaba waza uvuga uti uko byagenda kose ibintu birimo kuba aho biri burangirire nanjye ubwanjye kamere muntu yanjye baraza kuza kuyibona nta kuntu wowe kamere muntu igeze ishaka kuganza uvuga uti ibi bintu birimo kuba byamaje kure mu bwonko bwanjye yenda wafata ubwo ni mbona ari abana iyo bakiri bato ku rugamba yamara kujyana kubona acitse intege kumva nawe yafata umwanya wo kuvuga ngo ariyishe ntabwo wigeze ucika intege ngo uvuge uti none ibi byandenze n'imyaka yanjye mike yenda icyo namara kuvuga tumaze iyo bita gupasinga amasomo ararangiye kose irarangiye ubwo urumva hagiye habaho akazi ko mu rugamba mu rugamba rubundi hari ikintu cyakunda kudufasha cyane burya morali igira akamaro ku rugamba noneho kandi ikindi kintu nacyo cyari cyiza akenshi twaratsindaga burya ntekereza ko iyo utsindwa wiruka nawe ushobora guca intege ariko niba akenshi twaratsindaga niba yenda ariko nongere nsubira inyuma ntabwo njye natangiye muri 1991 naje nyuma naje 1992 irangira 1993 urumva ko hari abari bamaze imyaka ibiri bari ku rugamba rukomeye ubwo navuga ko nanjye naje nko kwakira aho abandi bari bageze ariko iyo utsinda ikindi ufite morale noneho cyane buryo umuntu uvuga ngo aho navuye nta mibereho nari mpafite ariko nibyo ndi kurwana ngo nzagire none ugusha no gutegereza ati ari kuguma mu iri shyamba no gutaha noneho hari n'intero twagira kuvuga ngo niyo mwa muri batatu umwe agapfa babiri barakomeza ni ukuvuga ngo icyo kintu bakitwubatsemo ku buryo wumva ko ibyo aribyo byose byanze bikunze nubwo waba uriho waba utakiriho ariko tugomba gutaha icyo kintu nacyo cyaduteraga ishema ndetse ngewe ntabwo byari cyane kubera ko yenda ngewe iwacu nari n'ahantu hakuriye reba rero nk'abandi bakuriye mu buhunzi urumva ko byari birushijeho abandi dutaha iwacu nibura nanjye nari mpaherutse yenda mpazi ariko none reba abandi bari bamaze igihe kero kintu cya ntabwo akenshi cyatumye ntavuga ngo ubwoba ku buryo nakwirukanka yego bishobora kubaho ku rugamba ukavuga ati bitewe n'uko urugamba ruhagaze turabona birakomereka reka dusubire inyuma twongere twitegure ibyo birashoboka dusubire inyuma twongere dupange noneho uko mwongere mupange urugamba ibyo birashoboka nabyo birashoboka ariko ntabwo ari ibintu byari bigamije ngo wifuze kuba waturuka ngo wiruke ugende ntekereza ko nko kuri njye nta byabayeho oya mwari mwaramaje gufata umwuka umwe mwese kandi mwese muri mu mujyi umwe nta muntu wagize atekereza icyo kintu cyo kuvuga ngo arasubira inyuma aha mugeze mu gihugu
urimo kugenda murakora abantu igihugu cyahindutse ukundi kuntu nubwo wari ukivuyemo mbere wakivuyemo hari mitotezwa ariko utari wakibona kugisanze no kuvuga ngo wakivuyemo hari mitotezwa bigaragara ko abantu barimo no kugenda bapfa hamwe na hamwe banatotezwa bafungwa abandi bakubitwa bagira bate ariko noneho mu kigarutsemo musanga imihoro niyo yavuzaga ubuhuha namwe wa mugani muravuze muti noneho kuri ya myaka yawe mike kuri bwa bumenyi wari ufite buke bwo kubona abantu barimo kwica abandi ibintu bitari byarigeze bibaho winjiye mu gihugu ndashaka kudusangize gato ku mateka y'ubuzima bwawe ukimara kwinjira mu gihugu noneho ugasanga kirimo imiborogo gusa njyewe buriya ibintu by'imiborogo n'iki bitangirira reka mbitangirire tariki ya munani yego sukwa kane niho ubwicanyi bwari bukazi cyane cyane mu hirya no hino mu gihugu ubwo nibwo aho twari turi aho nyine muri Butaro twatumwe ko tugiye guhaguruka nta nkomyi tukagenda mpaka tugiye tukajya kubohora abantu kuko yicanwa ryatangiye yego ubwo rero nibwo twaje turaza muri Butaro twaje mayira majoro yose ariko nibuka duhinguka hano kuri Tegisirwa turaza tuca hano turakomeza turwana ku irebero ntambara nakomeye hano ku irebero turamanuka za Butamwa nyuma tuza kwambuka tujya hano za Bugesera nyuma tuza kwambuka ku Rwabusoro buriya kiriya kiraro niho twanaboneye cyane imirambo myinshi yo mu mazi nibwo n'ikiraro bari bamaze no kugisenya bavuga ngo urumva bamaze kwambuka ntitubona aho duca bakigera ku iki kiraro hari uburyo cyahise cyubakwa ariko kuko intego yacu yari ukuvuga ngo byanze bikunze ubwo nanze gukata dukomeza za Ntongwe muri Kinazi icyo gihe yari komine Ntongwe ndabyibuka kuko twanaciyeho ni naho hari indake twacwa imbere y'iyo komine nyuma turakomeza tujya ku Rucunshu rero habaye intambara njye ubwanjye ibyo aho twaharwana iminsi itatu tutaruhuka kubera ikire kubera ko niho haje guverinoma y'abatabazi noneho guverinoma y'abatabazi bya bigo by'ikigali ya Kanjepe ka Kanombe ka Kigali bose bari baravuye muri Kigali bajya kurinda ngo kuza kurinda ya guverinoma yabo aho rero ku Rucunshu niho niyo mpamvu habaye intambara ikomeye cyane ndetse ndanabyibuka no ku Rucunshu naharasiwe ariko bageze isasu baza kurikuramo ubu mfite ariko nta kibijya bashobora kuba byarakize keka n'ibiza n'ingaruka ubwo turakomeza i Kabgayi dukomeza nk'abinjira za tugana Kibuye duca murabona kuri Parose Nyarusange naho twahamaze umwanya turakomeza kuri Nyabarongo aho tuyambukiye turazamuka Inyange dusanga ku kanya bakimara kuba rimburaho za katripurari kiliziya basengera nitwa ndi mu bahageze mbere none dukomeza za mabanza nyiruguru ahantu bitirambura haba ni hejuru haba imbehe ikomeye cyane ndabyibuka turagiye dukomeza Rubengera tuza tujya Bisesero no kumubuga naho twarahabe hari paruwasi hari ya Mubuga nyuma tuza kuhava tuzamuka Kongo niri Kayove n'igishwati ubwo rero cyane nishatse kuvuga aho hose twasangaga bishwe yego twacaga ku mirambo yamaze kwicwa ariko twanateshaga twagiye nabo dutesha bari batarabica yego ariko tugagira nabo dusanga batemwe cyangwa se ari abatwikiye mu mazu ariko batari bapfa icyo twakoraga cyane ni ukureba abo bantu bagihumeka twari dufite aho tugomba kubashyikiriza bakabafasha kugira ngo twe dukomeze mukomeze ubwo rero navuga ko
nkurikiza ibyo nabonye mu nzira nkareba ba kw'abantu bapfuye tukare imirambo twacagaho tukare ko ntabakomerekaga nabakoraho mu byukuri na nabonye ububi mbona ubugome niho na niho muri nge natangiye guhindukira yego ubundi kera nagiraga na morale nkamenya kuvyina cyane hari ukundo nyuma byaje gusa kuvyina bikajya binanira ashobora kuba najyaga nibaza impamvu ariko imanje kubyo ndashobora kuba ari niyo mpamvu hari ndashobora kuba narabonye numva rero ndana sinzi niba nsobanuye oya urabisobanuye nubwo amugana amateka bari maremare ubu yavunaguye keretse umuntu yafashe icyumweru cyose akavuga ati uyu munsi turaganira kuri iki ejo tuzaganira kuri iki ejo tuzaganira kuri iki ariko nabyo biba bikeneye kugira ngo amateka nkayo tugende tuyamenyamo n'urwo rugendo rwawe aha ibyo byose birabaye munyancuza nyuma yo kugira ngo birangire mu majiye kuhoza igihugu wibutse kwivuko mibirize wari ufite umuryango wari ufite ababyeyi wari ufite inshuti wari ufite n'abavandimwe bose ugezeyo ndagira ngo gatoya nta biba bigoye kuba wabaza umuntu ku kintu nk'icyo ngicyo ngo mubwire ngo umbwira kuri iki kintu umbwira kuri iki kintu umbwira kuri iki kintu ariko hari amateka rusange wowe ubwawe uba wiyizi uvuga uti ngeze mibirize mu byukuri nabonye ibinumvisha ibinatekereje ibingibi mpitamo gufata umwanzuro wo gukora ibi hari ukuntu ubona amateka amara kubona amateka avuga ibi byose reka mbireke ntangire ubundi buzima urumva maze ku nabwiye ko nashoje igishwati ishwati niho intambara na kuri njye nayishojereje ariko nyuma hari hasigaye nyine ku bintu byo guhumuriza abantu kurinda umutekano kugira ngo batagira abagaruka uzi ko nyuma haje bagiye bakagaruka abacengezi naje rero kugira gusaba ikibari ry'imibirizi ndataha ariko ntashye twasanze ari abasirikare bari ahantu hari ahantu bita igihundwe nibo twaganiriye bambwira ko iwacu haza abacengezi hari abacengezi cyane bavuga ati gupfa kugira ntabwo byoroshye cyane cyane ko twegeranye na Congo noneho tuhageze ntabwo nagezeyo ubundi ariko nagerageze kuganiriza hari umushiki wanjye wo kwa mama wacu bita Valeria niwe nabonye yari muri ba bantu bo babihaye Imana bo kwa Musengeri ntabwo yigeze ashaka yari yarihaye Imana iyo wambwiye amakuru kunamwira amakuru cyangwa yamenyeshe nuko ubundi twavukanaga turiye abana icyenda abahungu batanu n'abakobwa bane icyo gihe hari barumuna banjye babiri witwa Musonera witwa Karangwa na mukuru wanjye twa Kagemi Eustache na mushiki wanjye twa Zaniha bo bishwe muri Jenoside yego na mama nawe buriya afite icyo yangirikiye muri Jenoside ku byo ari no mu nkambi Nyarushishi yego yari Nyarushishi baramuzi kuko yaharwari bikomeye ariko nyuma yaje gupfa nyuma kuko yakomeje kujya arwara kubera ibyo bikomere n'ibisigisige yaje gupfa nyuma ubwo rero ariko uretse ibyo nahise numva ubwo mvuze abo umuryango tuvukana yego kuri papa na mama ariko ubwo none sinavuze abo kwa mama wacu kwa mama urumva bo ni benshi nta benshi ariko uretse nibyo njye nari nababajwe na mu by'ukuri na buryo umuntu ufite ubumuntu ntabwo yishimira ko umuntu yavutswe ubuzima bwe nababajwe na natekereza ba barimu batwigishaga natekereza abana twakinaga natekereza ba baganga bavuraga natekereza bya bintu byose mbese muri make nibyo byatumye wumva nawe numva ngo nubwo narwanye rugamba rwo kubohora rw'amasasu ariko numva ariko narashimira n'Imana yampaye iyo mpano numva ngize n'impano yo kuba narwana urugamba rwo kugira ngo abantu ntitwibagirwe byabaye twibuke amateka twibuke abacu ariko kandi twongere indirimbo zihumuriza abantu zisa n'imitima kugira ngo u Rwanda rwongere tureme u Rwanda rwongere rwiyubake aha hari ahantu hamwe namwe wajya gugera
ngira ngo hari bitewe nuko wari ufite n'impano yo kuririmba wowe ibintu bikagurenga ahenshi ukagira wamara kwabona gahita uhitamo kwiririmbira ntekereza ko ngira ngo bino mu bintu bimwe na bimwe byagiye bigufasha kubasha kubyakira vuba ukahambuka wowe no kugira ngo uhumurize abandi urumva utangiye gufata umwanya wo guhumuriza abandi wowe wamaje kwakira ihumure muri wowe ukamara gufata umwanya wo gushaka guhumuriza abandi nko mu mwe mu ndirimbo wageze ahantu ukavuga uti ahangaha nta muntu nsabye ngo nyiririmbe nta nubona agishije inama ariko mise numva ko ari cyo kintu cya mbere kizamutse ngo nka mibirizi ni iwacu yego ubwo bakimara kumbwira ko hari abacengezi niho nahise ntekereza kuko nimaze kubona isura nahasize hameze atari mpasanganye ubwo rero ninjye muri njye hahise hazamo niyo mpamvu mvuga ngo kera wari nziza none ugusigaye imfubyi n'amatungo icyo gihe kuko nibyo niko byagaragaraga noneho nyuma naje kujya iyo mibirizi yaje gukundwa hirya no hino mu gihugu aba hirya no hino bakantumira kuza kwifatanya nabo kwibuka none kuririmba mibirizi kandi uri kuririmbira yenda abanyarubavu kandi ukabona barayishimiye cyane niho rero havuye igitekerezo cy'uko nakomeza kuririmba n'ahandi nibwo nakurikijeho Nyanza ya Butare nkurikizaho Mugote nyuma ariko nza gusanga kuririmba ku dusozi byaba byiza nkoze indirimbo noneho ya ivuga akaga igihugu cyabo rusange ari indirimbo itatwara abakundaga nyira ngo yakunzwe n'abantu benshi izo ndirimbo navuga zaje zikurikiye mibirizi zirakundwa ku rundi ruhande hari n'ababigusaba hari n'ababinsaba ati turashaka ko natwe dufashe ntabwo dushaka ko amateka yacu yibagirana turashaka ko natwe badufasha nimubwo buryo aha ibyo byose bibayeho munyasho zatangiye urugamba rwo kwiyubaka kugira iki amateka arabaye avuze sindi buyibagirwe ariko nanone se kukinahiranwa nayo washatse ryari yarashatse muri 2009 ubumaze imyaka 21 mfite abana bane n'umugore umwe ubu ngubu uramwenyura noneho urakata mu gikari ugasanga abana mudamukanezerwa umwanya baraza kugusuhuza baze bansuhuze tugomba kwibuka ariko nanone ntiduyanwe n'agahinda tugomba kwibuka twiyubaka hari imbogamizi turimo kugenda tubona muri iyi minsi twari tuzi ko bitangiye kugenda byoroha kubera urugamba rwo twari turimo rwo kubanza kurwana nabyo turushyize ku ruhande ariko hatangiye kugaruka abandi bantu barimo kugenda bagoreka amateka banapfobya ubuzima bwose twagiye tubamo aribo barimo bongo ba Idamage aribo urimo gusanga n'abarutse abagenzi barimo kwihakana u Rwanda kandi ukumva umuntu arimo arihakana u Rwanda arimo kuvuga ikinyarwanda kuruta ngira ngo se n'uwo utarageza kivamo n'umunsi n'umwe kandi wakurikira neza ugasanga ni umunyarwanda nta mpungenge murimo kugira mwebwe nk'abantu babaye muri urwo buzima bazaye amateka tukaba tubona nyuma y'imyaka 27 hakiri abantu barimo gupfobya amateka twabayemo kandi bayaza nyine birababaje kubona muri imyaka ishize ni myinshi nyuma y'amateka genocide abantu bishwe ku manywa y'ihangu ni ibintu ku mugaragaro n'isi yose yarabyemeye ni ibintu byabaye ku mugaragaro ariko kubona hari abakiyagoreka bo ntabwo ari igitangaza ko burya ngo n'umuryango bahari ko ntabwo ugibura ikigoryi ntabwo haburaho abantu basobitewe n'inyungu n'ibyo bashaka kugeraho ariko ngewe nta kubeshya niba numva bitantera umwanya cyane kuko cyangwa mba ni gahunda dufite n'abanyarwanda u Rwanda rufite aho rwavuye rufite aho tugeze kandi cyane cyane nishimira n'urubyiruko buriya hari ikintu njya nifuza kibaye kizira abona nka buriya abana batoya nibo cyane buriya urubyiruko cyane buriya nibwo njya ntekereza kuko urubyiruko rwavutse mu gihugu cyiwe kibakunda kidagifite amacakubiri kitakigendera mu moko kigifata abantu kimwe ariko birashoboka ko abana hari igihe akura ababyeyi be batamubwiza ukuri ngo bamubwire uko ibintu byagenze nibura twibakire dutegure ejo hazaza h'abacu bo bazihera bizatari mu macakubiri naho abantu bakuru njya mubona hari bamwe wagira ngo sinzi nabo ubwabo bazi ko ibyo bavuga ari uburyo bwo gushaka gusibanganya kandi no gusibanganya bidashoboka ntawasibanganya genocide ntawayipfubye mu by'ukuri
ku bintu byabaye nabo ubwabo barabizi niyo mpamvu urongera numva ko tuta gusenda icyo nababwira nava ko ni byiza ko bakomeza mu nzira nziza batera intambwe twese tukaba twafatanya ariko ubundi naho ubundi abo bantu bazabura ariko ikigaragara ntabwo ari benshi kandi aho twaba turi tumva twabarwanya kuko nta muntu twifuza ko yadusubiza inyuma kuko amateka yacu turayazi inkomoko yabyo turabizi ibyo byadukururiye ingaruka zadukuriye turabizi ariko bitwa ari no ku gihugu ndetse twese burya jenoside ingaruka zayo nta munyarwanda itagizeho ingaruka yego niyo mpamvu twese dukwiye gufatanyiriza hamwe tugutuka tukarima tukongera tukakora icyashoboka cyose kugira ngo turwanye duharanire ko jenoside itazongera kubaho ntekereza ko abo bantu bariho ariko ntabwo babuza abigendera kwigendera yenda igihe kizagira bazagira babyumve ariko icyo mpamya cyo nuko gahunda twatangiye umurongo turimo ntabwo twabatezukaho kandi tuzi ko ari mwiza ufite igihugu akamaro natwe kandi ukazatugirira akamaro aha turimo tugana ku musozo ninjiye muri iyi nzu nahabonye ifoto iriho His Excellency Paul Kagame perezida wacu hariho honorable Bamporiki Edouard hasi ariko nabonye amazina yawe numva ngize amatsiko ese iyi foto yakugezeho gute bimeze gute numva ndavuze nabyo ntabwo naza kugera ntabikubajijeho numva nyine mu rugo iwanjye hari amafoto yego hari amafoto burya atabura mu rugo iwawe babonye ifoto ya Yezu ngende umukristo yego hari ifoto ya umugabo w'ikirenga w'ingabo yego twagabiwe na rugaba akarugoboka muri bya bihe yego nabo bari bafatanyije kugira ngo n'ibyiza byose tuvuga n'iterambere tugezeho no gukwibuka twiyubaka n'ibyiza byose twishimira kugira ngo bajye bava ngo haruri imbere niyo mpamvu nyine ifoto wayibonye ariko ari kumwe na Edouard Bamporiki yego Edouard Bamporiki byatwarabanye muri inzu hano yego ariko iyo nzu nyine hari kera inzu yari urabona nibura na shatse de TV ariko iyo gihe hari inzu yari inzu nyine zimeze kera yego turabana voyage ki yaje no ari njyaje gushaka kuko twe twaranahuye cyangwa mu marushanwa yego muha adresse ariko ageze ino hari ukuntu ngo ashobora kuba telefone yarazitaye amara igihe arambuze tuza kubonana ngo nabyo ni birebire ariko ndavuga mu magambo make nta kibazo tumaze kubonana ariko n'umwanya uhari washatse watubwira nta kibazo n'umwanya uhari watubwira nta kibazo nubwo ari birebire ntabwo turi buvuge byose ariko muducire mu mayange wa mugani ariko tunyurwe urumva yaje twahuriye mu marushanwa cyangugu yego ubwo habagaho inkiko gacaca nuko inkiko gacaca zitangira mu Rwanda habeho amarushanwa y'ibihangano by'indirimbo n'imivugo no gushishikariza abanyarwanda kwitabira gacaca iki gihe rero niho bashakaga umwe muri buri prefecture zari 11 ubwo bashakaga abantu 11 noneho i Kigali kubera ko twari abahanzi turi benshi bazwi dusanga kubyiganira umwanya umwe muri Kigali bishobora kubona bamwe bashobora kubihomberamo duhitamo ko umwe ajya muri prefecture y'iwabo yego nubwo rero nagiye Cyangugu aho mvuka kugira ngo ndushanyijwe Cyangugu ahubwo tuzahure muri Kigali ku rwego rw'igihugu noneho nagiye rero mpura turushanwa nyine n'amakomine yene naje soki kimbugo ni yo ibacu twaga kimbugo icyo gihe yego none turashana amakomine yose yaje iki giro mbwa mbere duhari ngira ngo ntabwo yashinda ariko tumaze kurangiza icyo gihe bampembye 100,000 yari menshi icyo gihe bajya no kutwakira muri Hotel de Chite cyangwa badushimira ariko kuvuga Edouard niho twamenyanye
arazaranyegera twicarana agenda ambwira uburyo akora ibihangano ambwira mbese turamenye kurusha abandi bose baje mu marushanwa Daniel twamenyenye cyane eh kuruta abandi bose kuko araje aranyegera turaganira ndetse nkagira mubwira nti rero nkurikije ariyo namubwira nti rero nkurikije uko waririmbye niba ubwenge ndi kubona imivugo n'iki kuririmba mbona nabonaga mu byukuri nata ijwi ritaragira wabonaga kuririmba byo rwose bidashoboka nano ariko ibijyanye n'imivugo ibijyanye no gukompoza n'iki nta muntu wakoragaho byoroshye gore noneho tuza ubwo ndataha nyine namusigira adresse yambwira ko azaza kuko ndibuka yigeze no kumbwira andumaze gutarangura aterera ati nta Nyamasheke ati kandi ndanaharenga iwacu n'imwira icyazo ati nta tike mfite kuko nari mfite amafaranga kigenda uva namuhaye amafaranga ntekereza ko ari bitanu nubwo ntabyibuka neza ko nshobora kuba namuhaye bitanu aratega dutandukana ubwo haza gushira igihe ariko nsa nk'uwibagirwe hari igihe umuntu mushobora guhana adresse wabona biratinze kuvuga ati ndacyagiye hari umunsi wo kwi none sinongeye no kubitekereza yego nyuma igihe kiza kugera bahongera haba amarushanwa yo gushishikariza abanyarwanda kwitabira umusoro yego ya Rwanda Reveni ya kera n'ubu ariko ni Rwanda Reveni noneho nite maze kumva atangazo kuri radio njya kubaza ibyifuzwa ndaza ntegura indirimbo yanjye yego nawe ngo yari amaze igihe arambuze araje ari ku kimicanga ariko atarambona ariko nazitaye nawe yamaze kumva irushanwa nawe ategura umuvugo turagiye duhura muri stade regional Nyamirambo munongeye murahuye tumaze kubahurira ariko ubwo twarahuye nawe ntiyamenya nanjye sinamumenye birashoboka kuko bado twahure turi benshi bavuga ko yaba indirimbo bakora muri ya turbine ya icyubahiro stade regional urabona yo mu myaka ya mirwa yari imeze hakurya hari akandi ga turbine gatoya yego bavuga ko ari imivugo bajya mu ga turbine gato hirya abindirimbo bakaza hano imbere kandi yayobotse imivugo uri mu ndirimbo turarushanwa tumaze kurushanwa ati mwe musohotse turangiye kubahamagara reka jiri yitegure ikosore noneho nyuma hashize akanya ariko bamwe bagiye mu marushanwa y'imivugo hari urumva abanyakigali bahanga nyine bose bari bateranye yego nkumva ngo yewe ngo hariya ngo hari umuntu ngo uvuye mu giturage ngo avuze umuvugo ngo twese dushaka umwanya wa kabiri wa gatatu wa mbere we ukabye nguri umuntu waturutse he numva aramutanga rero natwe twanze tugira amatsika iyo kujya kuri uwo muntu ibi bihangange bari kuvuga ngo kandi bakuvuga ngo ni umuturage noneho nyuma baze kuduhamagara barangije nyine baratangaza ati wa mbere mu ndirimbo ni Munyanshoza ako kanya we abarambonye niko yamenye abarakumenye hari hashize igihe twe twahuriye turagane hari hashize nk'imyaka hari nk'ingati tutabonana abarambuye amubonye hashize umwanya nabahamagara imivugo nabo baramubara ko ari uwa mbere noneho nyuma bereka abantu bose ati ababaye ba mbere kabongere kugira ngo mwumve ibyo bakose noneho mugiye kwegerana koko navuga umuvugo turangije icyo gihe bampa 150 nawe ahaga umuvugo wa mbere 150 njyewe 150 y'indirimbo nyuma rero nibwo maze kurangira araza aza kunsuhuza nibwo anafesita nanjye ubone namaze kumubona nk'umuhanzi kuko badushimishije ariko utibuka kari bambonye ntibuka kure arambwira ati uranyibuka ati ni njyewe twahuriye mu marushanwa cyangwa niwe Edwari ariko hari igihe yigeze kumpamagara aragenda nibagira yigeze kumpamagara arampamara ngo muri aho ngo ni Edwari ngo we Nyamasheke none birikupa ntamenye ahari ntamenye ashobora kuba ari nk'amafaranga afite make akamushirana icyo gihe urabizi kera ubungubu niba ari kureba nimero iguhamagaye ukayihamagara nabwo noneho maze kumubona ndibuka ko yambwiye ngo ubu rero ngo turajyanye iwawe
imbanze no kuvuga haje mwana bandi ko nta gikapu se wakizanye amwe ngo nta gikapu ngira ukumbona gutya niko niko mbamese eh sabwo nibwo twazanye turabana ufite ibihumbi 200 byanyu umwe afite ryitari ndafite 50 cyane kimwe hari hari nubundi inzu nayibaga mu nyenyine kandi nabaga njye no mu kazi umwe na rimwe araza turabanye ariko mu byukuri navuga ko namwishimiye nk'umuntu buryo hari igihubana n'abantu ukabona hari ukuntu mudahuza bitewe nuko yenda baba bagira nk'ingeso cyangwa ariko araza turafatanya ibyo abaje narabizi kera yari hamwe ushobora kuba uri gufatisha imbabura undi nawe ndakaba hata undi akaba yoza amasahani ibintu nk'ibyo mbese twabaye nk'aho turabana ariko ikindi cyanshimishije cyane yahamaze nk'icyumweru ntangira kujyamo abana bato bazindukira iwanyu ngo bashaka Eduard naho yari afite uburyo ngo abigishe ikinamico akabakinisha utuntu twabana abana muri karitsiye baramukunda naho ngaha turi noneho nyuma n'abakecuru baba baramukunda buri aha uretse ko ubu hagiye amazu bagura bakongera ubundi ahari ntakunda kuba abantu akenshi barokotse jenoside cyane cyane abapfakazi noneho baramukunda nabo tuza gukomezanya tubana gutyo kugeza ubwo yaje nyine kugenda amenyekana azamuka ariko ikintu cyamuze amigeze kuvuga umuvugo mwiza ategura umuvugo ajya kurushanwa mu imivugo yatangijwe bajya muri perezidansi kurushanwa mushaka umuvugo uzavuga ku munsi wo kwibohora yego naho ageze aratsinda maze gutsinda igihe avuga kuri muri stade amahoro ku munsi wo kwibohora iki gihe hari ikintu cyasekeje abantu cyane yavuze umuvugo asetsa abantu na nyakubahwa perezida wacu ari nabyo byaje no kumuhesha hari umuzungu waje kumushaka nyuma ubwo nibirebire na amateka maremare yavuga haraho ntiyavuga nyine avuga umukene ngo atungwa n'ibyatsi akavurwa n'ibyatsi akarara ku byatsi ngo yajya no kuyiroga nyine ngo akamutera utwatsi mbese ahuza n'ibyatsi atura mu byatsi akarara ku byatsi akavurwa n'ibyatsi yajya hano bakamutera utwatsi hari ukuntu we yabisize neza noneho mbona ibirebire ariko naba ndekeyeho ntacyo bitwaye rwose ibyo ari byose ni amateka maremare keretse nayo undi muntu yagize amahirwe yo kumubona hanyuma ikindi mbabara nibagiye iyi foto reba arahira ejo bundi kuba umunyamahanga wa leta muri minisiteri y'umuco ni ifoto yifotoranyije na nyakubahwa perezida wacu noneho yari yadutumiye ariko antumira bisanzwe ariko nyuma aza kwishima nyine avuga amateka ye aza gushimira abantu ariko ikintu cyanshimishije ni uko mpaye kado y'umwihariko yashimira abantu mu byiciro bose babanye arangije avuga ati noneho icyiciro cya kabiri hari umushimira by'umwihariko kabisa abwira umushoferi ko ajya kureba ajya amenya ko uwo yafashije aha reka tugane ku musozo dore nawe twakurambiye twafashe umwanya munini cyane ariko biba binakeneye mu bihe nk'ibi ngibi kugira ngo wamugane abantu tubasangize amateka yanyu ku munsi nk'uyu nguyu rero turimo muri ibihe turimo byo kwibuka jenoside yakorewe abacu mu gihumbi kimwe 1994 hari ubutumwa bw'ihumure rero watanga turimo tugana ku musozo ni igihe cyo kubaha tukubaha aya mateka yaranze iki gihugu cyacu tukubaha abazi jenoside ariko kandi tugaharanira ko amateka yacu atakwibagirana ndasaba ko buri wese nk'umunyarwanda buri wese nk'umuntu ufite ubumuntu twafatanya kugira ngo buri wese agire umusanzu we agire uruhare rwe kugira ngo uku kwibuka no kwiyubaka dukomeze tubishimangire dufatanye kugira ngo jenoside ntizongere kubaho ukundi ndashishikariza cyane urubyiruko
ko ibi byiza aho Rwanda rugeze aho bari bajya bahishimira kuko abakuru bahuye n'ingore mateka y'u Rwanda ko byagiye bigenda ariko kuba bari mu gihugu gikunda abana bacyo gikunda abanyarwanda kitavangura giha abantu uburenganzira bungana ni intambwe imaze guterwa ni ikintu babumbatira ni ikintu kitabacika kugira ngo dufatanye kandi dufatanye twese no kwamagana uwo ari we wese bakongera kudusubiza aho twavuye habi kugira ngo nanabashishikariza ko buryo iyo niba waranakoze nabi abo wishe n'ubundi ntabwo bagaruka ntabwo niyo ntiwabagarura ariko ikintu gikomeye wakora kandi kiza ni ukuvuga ngo wowe muri ugatekereza ukinenga ugatera intambwe ukavuga ngo ibyabaye ntibizongere narahimutse ariko cyagaro ntibizongera maze twese dufatane urunana turebe imbere ariko ikibanze cy'ambere nuko tutazibagirwa abacu tutazibagirwa amateka yacu twibuke twiyubaka murakoze cyane